Umunsi mwiza kuri mwe mwese mugenda mukanda subscribe, mukanda share ndetse na comment, mutibagiwe na like. Ndagusaba kuba wakanze subscribe kuko ariwe murongo mwiza wo kwiyandikisha kuri uyu murongo mugari, ariwe Kwizera Theogene. Ndagira ngo ube hafi tugaragaze bamwe mu bakinnyi bahombeye ikipe ebyiri, harimo Rayon Sport ndetse na APR. Tugiye kugaruka ku bakinnyi bane babashije guhombera aya makipe yombi. Ni ibintu byasohowe cyangwa se ni amakuru yasohowe n'ikinyamakuru gikomeye hano mu Rwanda, aricyo Radiyo Rwanda. Reka tuze mu kanya gatoya tuganira kuri aba bakinnyi bahombeye ikipe ya Rayon Sport, tutibagiwe ndetse na ekipe ya APR. Reka tuze mu kanya. Yes, ndabashimiye mwe mwabashije kuba mwanegereza. Umurongo mugari bamwita Theogene Kwizera, ndagira ngo ube wakanze subscribe. Umukinnyi wa mbere wahombeye ekipe ya Rayon Sport, akaba yahombera na ekipe ya APR yamuguze, amazina ye bamwita Fitina Omborenga. Uyu mugabo Fitina Omborenga ubundi bwo afite abana babiri ndetse n'umugore umwe. Uyu mugabo Fitina Omborenga yahombeye ikipe ya Rayon Sport ndetse ahombera ikipe ya APR yari imuguze, ariko umuntu uwo yahombeye cyane ni APR. APR yamuguze miliyoni 25 imugura kuri Rayon Sport, yayihombeye bitagira uko bivugwa, kuko muri iyi mikino bari gukina nta n'umwe n'umukino n'umwe arakina, kuko bivugwa yuko ahagarikwa bitewe n'imyitwarire mibi. Ntabwo bishoboka ko uyu mukinnyi wahoze akomeye yakicazwa n'umukinnyi ukizamuka, ariwe bita Byiringiro Jean Gilbert Kagege. Tugiye ku bandi bakinnyi bahombeye ikipe ya APR, bamwita Bugingo Hakimu. Uyu Bugingo Hakimu muramuzi ko yakinnye mu ikipe ya Rayon Sport, akaza gutandukana na ikipe ya Rayon Sport akajya mu ikipe ya APR. Uyu mukinnyi Bugingo Hakimu nawe yakinnye imikino ibiri ifungura shampiyona, ariko ntaragaruka mu kibuga. Biravugwa ko uyu mukinnyi ashobora kwirukanwa mu gihe ataba yitwaye neza. Uyu mukinnyi yahombeye ekipe ya APR ku rwego utabasha kwiyumvisha. Hari undi mukinnyi bita Iraguha Haji. Uyu mukinnyi Iraguha Haji nawe yavuye mu ikipe ya Rayon Sport, ariko ndagira ngo mbabwire ko uyu mukinnyi Iraguha Haji yahombeye ikipe ya APR bikomeye cyane, kuko yamuguze asaga miliyoni 20 z'amanyarwanda, ariko aza kuyikinira imikino itatu yonyine itanabyajijemo umusaruro. Dusoreze ku ikipe ya Rayon Sport, murabizi ko yaguze umusore bita Mohamed Chiri. Uyu Mohamed Chiri nta mukino n'umwe wa shampiyona yaba yarigeze atsindamo igitego, nyamara yari rutahizamu. Uyu Mohamed Chiri baje kumwirukana atarakina igice cya kabiri cya shampiyona. Ndagushimiye, ugire umunsi mwiza.